kurikira ikiganiro The New Page kuri Radio Kizere. Hanyuma tuwahe ikaze mu biganiro bya Radio Kizere by'umwihariko kino kiganiro The New Page, aho tugenda tuganira n'abantu batandukanye ku ngingo tuba twateguye. Hanyuma muri uyu mwanya wa none turimo turaganira n'abantu batandukanye by'umwihariko urubyiruko, ariko nanone tukanaganira n'ababyeyi bitewe n'uko hari amakuru dushaka azayunganira atangwa n'urubyiruko. Turimo turaganira ku ngingo igira iti ese imibonano mpuzabitsina ikorwa mbere y'uko abakundana babana, cyangwa se icyo twita avance. Turibaza tuti ese imibonano mpuzabitsina ikorwa mbere y'uko abantu babana, cyangwa se urubyiruko ruri mu rukundo mbere y'uko rubana, yagira ingaruka nziza mu gukomeza urukundo cyangwa se yarusenya? Iyi niyo ngingo tugiye kuba twaganiraho namwe. Ndabona ni byiza mwishimiye kuba mwaduha amakuru, ndatekereza ibitekerezo muraza kuba mwabiduha kandi tunabashimira. Hanyuma rero ngira ngo twahera kuri uno mujene, cyangwa duhere ku mukobwa. Ok, reka duhere kuri sister wacu. Sister, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Umeze neza cyane, ndakubona ari mu kazi rwose. Ni ibintu byiza cyane umuntu aba akwiye kwishimira, burya iyo umukuntu w'umukobwa cyangwa se umujene muri rusange ari mu kazi, ni ibintu bigaragaza yuko igihugu ejo hazaza kiza bagifite abantu bafite nyine iterambere bitewe n'uko barimo barakora. Yego, nyine biba ari byiza nyine ko umuntu aba afite akazi nyine kugira ngo yiteze imbere kandi ateze imbere n'igihugu cye. Hanyuma ngira ngo mu ntangiriro nabaye nk'uvugaho gato ku ngingo turimo turaganiraho. Turimo turaganira ku ngingo igira iti ese imibonano mpuzabitsina ikorwa mbere y'uko abakundana babana, yagira uruhare rubi rwiza mu gukomeza k'urukundo rwabo cyangwa se yarusenya? Birumvikana nkawe umukobwa ndabona no gutari mukuru cyane byanga bikunze shaka kuba ufite umukunzi, birumvikana ko nawe iyo ngingo hari amakuru waba uyifitewe. Hanyuma wowe ubyumva ute? Njye uko mbyumva, iyo mibonano iba hagati yabo nyine ishobora kuba wenda hari icyo umuhungu ashaka kumenya ku mukobwa kugira ngo babe basezerana cyangwa se babe babana. Rero iyo asanze atari icyo yashakaga ashobora kumwanga bikaba birapfuye, cyangwa se yakumva ari cyo nyine akabikomeza ngo bibaye byiza. Ariko iyo ashatse icyo ashatse yasanze ntacyo afite nyine biba bipfuye nyine, ubwo bibaye bibahita mwihorera. Tuzi ko umusore n'umukobwa iyo baryamanye byanga bikunze ingaruka zishobora kuba cyangwa se rezilita zabaho harimo gutwara iyo nda, gutwita. Se tuvuge ko uwo musore aba ashaka kureba niba umukobwa yasama? Oya, ntabwo aba ari cyo ashaka kureba, ahubwo wenda aba ashaka kureba ko wenda ashobora kuba afite wenda uburambe muri ako kazi, yasanga ntabwo afite nyine agahita amwihorera, ariko ntabwo ari byo aba agamije. Muri make aba ashaka kureba niba kuko umukobwa asanzwe asambana. Ubwo se yabwirwa n'iki ko umukobwa asanzwe asambana? Ashobora kubanza kureba niba ari isugi, yasanga atari isugi nyine akamenya ko n'ubundi asanzwe asambana. Muri make asanze atari isugi, ubwo bivuze ko umukobwa asanzwe asambana, birumvikana ahita amwanga? Ahita amwanga, ariko nanone hari igihe yamukunda cyane ntabwo amwanga. Yamukunda cyane ntabwo amwanga. None muri rusange turibaza tuti niba uwo musore agize gutya akaryamana n'uwo mukobwa asanze kuko atari isugi, cyangwa se asanze ari isugi, muri makeya icyo tushaka kumenya niba iyo mibonano mpuzabitsina yagira ingaruka nziza none asanze atari isugi. Wowe urumva bagomye kubana koko kandi asanze atari isugi? Ntabwo bakomeza kubana kuko urumva nyine abasanze atari isugi, akavuga ati n'ubundi ashobora kuba afite n'indi ndwara wenda yanyanduza, cyangwa se ashobora kuba afite n'abandi bagabo agasanga ntanyishimiye yishimiye abo ba mbere, bikaba ngombwa ko nawe amwanga cyangwa akajya amuca inyuma barashakanye. Ese ubundi buriya ubona urubyiruko rubura iki mu buryo bwo ku buryo bakihangana bakabaritse gukora iyo mibonano mpuzabitsina bakazayikora babanye, ubona ari iki babura? Babura kwigishwa. Kwigishwa kandi babigisha buri munsi mu nsengero, mu mashuri barabigisha bakavuga ati imibonano mpuzabitsina ntago ari myiza, kuyikora mbere y'uko mubanye ntago ari myiza.
cyane ko hari ingaruka nyine nyinshi bigira nubwo numvise sankumbwira yuko bishaka kuba no kugira ingaruka nziza ariko ngiye si ubwo nyine ni ku ruhande rwawe muri make ikintu babura ni iki kwigishwa barigishwa buri munsi nyine barigishwa ariko ibyo bigishwa wenda babifata nkaho ari ibintu bisanzwe ariko umwegereye ukamwigisha ari wenyine atari kumwe n'abantu benshi wenda ari giye babyumva bakaba bamushuka ariko umwegereye ari wenyine ushobora kumwigisha akaba yabireka muri make tugana ku musozo imibonano mpuzabitsina hagati y'abakundana mbere y'uko abana ingaruka nyayegira ni nziza cyangwa ni mbi ni nziza cyangwa ni mbi ishobora kuba nziza ariko uruhare runini iba ari mbi uruhare runini iba ari mbi hanyuma reka tunaganire na musaza wawe hanyuma nawe tuguha ikaze mu kiganiro The New Page kuri Radio Kizere angira ngo wumvise ingingo turimo turaganiraho ntago nyisubiramo ariko reka nanagerageze nyisubiremo turavuga tuti ese imibonano mpuzabitsina ikorwa hagati y'abakundana ariko bateganya kuzabana ariko imibonano mpuzabitsina bakayikora mbere y'uko babana yagira ingaruka mbi cyangwa se yagira ingaruka nziza mu gukomeza urukundo wowe ubyumva ute cyangwa ko mbyumva mba numva ingaruka zaba ari mbi mu buhe buryo rero kuko urabona nk'impamvu umusore ashobora gutereta umukobwa bakunda nateganya ko bazabana ariko nyuma iyo amaze gufata Avance abayumva nyuzwe ibyo yashakaga yarafite amatsiko biba birangiye okay mushiki wacu yatubwiye ati hari igihe umusore abaryamana n'umukobwa ngo hari ibyo ashaka kuba yabana kuri uwo mukobwa yamara kwibona agasanga ari byiza sister nyine yadukwite nyine mu yatuzimije ntago yabashe kudusobanura ibyo ari byo ariko ubundi kuki umuhungu atakihangana ngategereze cyangwa se umukobwa abane nawe ni iki mu byukuri abashaka jewe ikintu mba mbona amuntu abashaka abafite amatsiko menshi yo kumenya isugi n'itari isugi kuko hari igihe ashobora kumushaka nyuma bikaza kumugora amenye ko atari isugi ariko iyo asanze ari isugi aramugumana muri makeya baryamanye agasanga ari isugi yahita amugumana ubwo tuvuge ko imibonano mpuzabitsina ikorwa mbere yuko abakundana babana iyo bayikoze bagasanga wenda umusore agasanga umukobwa ni isugi muri make kiba ari ikimenyetso cy'uko umukobwa afite umuco bahita babana yego niko bimeze ntasha gusanga ari isugi se akahita mwanga aya ntibibaho ntago bibaho ubu ni ukuvuga ngo umusore wese uryamanye n'umukobwa agasanga ari isugi ahita amutwara iyo afite gahunda yo kuzabana nawe biba ngombwa ko amutwara ariko nta gahunda yari afite ko ari ukuryoshya twebwe turimo barakundana bafite gahunda yo kuzabana iyo bafite gahunda yo kuzabana ntago ajya mucika barabana noneho tuvuge ko umuco wo kuryamana mbere yo kubana wasigasirwa ugomba gusigasirwa reka kubera yuko umuntu umusore yasanze umukobwa ari isugi ahita amutwara yego niko bimeze hanyuma ku ruhande rw'abakobwa bo nabo bafite ukuntu babivuga abenshi ushobora gusanga wenda atari n'isugi wenda akaryamana n'umusore agasanga atari isugi ubwo ruba rusenyutse muri rusange iyo asanze atari isugi yaba rusenyutse cyangwa se urukundo rukagabanuka bagashobora kutazabana we ku ruhande rwawe uramutse bibayeho ukaryamana n'umukobwa mukundana wenda ufite na sherine ntago waba udafite sherine ungana gutya cyangwa se ufite umukunzi we ku ruhande rwawe ugize gutya ukaryamana n'umukusheri wawe cyangwa se n'umukunzi wawe ugasanga ntabwo ari isugi wowe wakora iki bitewe n'urukundo dufitanye ushobora gusanga ari isugi nkamugumana ariko nsanze dukundana cyane ashobora gusanga atari isugi bitewe n'uko afata namugumana bitewe n'iyo mico yiwe wowe mu mahame yawe y'ubuzima bwawe wumva wifuza umukobwa w'isugi cyangwa umukobwa utari isugi wenda muri iki gihe ntabwo duhamya ko isugi ipfa kuboneka nta sugi zikibaho se ubungubu aya isugi zo kuboneka biragoye none se ushingira ku kivuga ko nta sugi zikibaho kubera yuko nkawe wihereyeho usanga iyo ugiye kuba washaka umugore n'ubundi hari abo uba wararyamanye nabo rero iyo ugiye gutekereza usanga isugi zaravuyeho ntazigihari okay murakoze cyane kandi ndabashimiye kuba mwaduhaye amakuru mukomeze mukore kandi mukorane umurava munirinda icyorezo cya covid-19 yego murakoze cyane sisa nawe urakoze cyane yego namwe murakoze